Ntuzasimu. Basi. Ngaho rero. Ha, muzeeyi yisakasaka. Ayiwe. Maama. Niko. Ngabo. Myako we. Wumve. Ku myako. Ku myako. Ikirima ari masubu caba cagiye. Ngabo. Ku myako. Arahamagara umuntu witwa ku myako. Vayo hano. Vayo hano ku myako. Akumwa umwunguru kwitwara gute ko? Wumve. Kagacyangwe nyine. Ngo? Mvuye kwitera akantu kagacyangwe urubundi dukweto. Mvuye kwitera akantu kagacyangwe bana. Gute? Eh? Nzi ko umeze nk'ibindeba nta mirimo uramfasha. Uranyumvira? Nta bintu wabura gukora aha ngaha. Ese nakora iki? Ndakora iki? Hakenewe intebe. Urumva? Nyine yine. Oya oya oya. Oya reka nawe, reka reka reka. None biratwara nde? Ntushaka abakarane? Ushaka abakarani? Amafaranga. Simbukira kwa Zibera. Mumbwira kuniza za ntebe ze. Simbukira kwa Ziyera akunirize rwose za ntebe. Basi. Menya ari muzafite abashitsi. Nka bino be nk'abadebe. Dore intebe bamuzaniye nawe, dore intebe ah. Ndebe ndebe ushaka. Umbase. Umva. Mbwire iricaraho abantu bangahe? None si iyi ntebe iricaraho abantu bangahera? None se jewe iby'abantu ngenda ndabizi. Wumve. Mbwira n'akaruhura kumera amadiva. Ah, ya. Agiye kwa Karuhura amuhe n'amadiva. Oya. Reka reka. Se ubwo wayiterura wewe? Idiva wowe wariterura muze? Ubuso yazidutiza. Yazidutiza ra? Ese abantu baricara kuki? None se wowe waguze intebe? Ngara Muzaragura si intebe afite iki nawe wa mwana we? Ariko mwa. Vie. Ngiye fata ishati, fata aka kantu. Wumve. None ubu mbikora ndiswe. Hanyuma njye mu birayi. Nese ko None se ngenda bikora ndiswo? ntiwarurabura ari Mbikore ndiswo sha. ngeze aha ngaha. Karongo. Ntabwo ashaka kwiyanduza. Avuye ku cyangwe, avuye kwisiga icyangwe ngo yiyanduze uyu mwana. Cyo kirimarima ariko mwa. Watuza se watuza ko nawe ejo uzagerwaho. Ngabo. Uzagerwaho. Ngabo. Ningerwaho ibintu byanjye bizabiteguye ntabwo nzafite. Araka. Umwana wa muzehe. Mw'iyi nzu. Shaka iyo uja kubishyira. Ako se none Nakubwira ngo utegure iyi nzu. Ntabwo ari ngombwa ngo uyi Agomba gutegura iriya nzu. purutumano y'imyenda. Gira vana bwangu kandi. Basi. Se ase vie. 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 Ubundi ko ufite ibintu by'inyongozo. Ubudomoro nakubwiye ngo ubwoze neza. Subirizayo. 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 Iki se? Umva urwo rwagwa narwaguze. Urwagwa wigeze urugura di? Urwagwa se ninde uranywa? Ninde se uza kurunywa kandi yararusohoye? Ubundi ibintu urimo, ubundi ibintu urimo ufindafina. Wumva umuhungu wa muzehe? Urimo ufindafina. Arimo arafindafina n'umwana we ntabwo abizi ibyo arimo arafindafina. Nyine wowe umbwira ubundi ngiye urabizi ko Nyine ikintu gihari. ushaka iki? Nuse ubibere mu nzu. Ndi kwibaza none. Reka nta nubwo uri kumbwira ibyo aribyo ni ibiki? Ni ibiki ariko? Uburambaza ubusa urabura. Wimbaza ubusa nawe urabubira. Baricara kuki? Bande se? Abarikira ku kibande? Ufite ibirori. Ufite ikirori? Abashitsi baransura. Ufite abashitsi bari Ugiye gusura. gutekera abashitsi. Ugiye kubatekera? Ninde urabatekera? Be, kiro nakoropa ahubwo. Sabaze. Kunya nuko umbwiye. Nuko mbabwira. Ngabo. None se Ariko ndiswo cyangwa Ndiswo cyangwa? no ndiswo uri Ndiswo uri papa. Uri siko. Uri siko. Nakubwiye ngo gira vuba vuba. Gira vuba bwangu rero. Gira imirimo wakora. He? Gatunganya niyo saro. Hari ushobora kwinjiramo. He, amutunganyirize na saro. Muzehe ni umukene. Tukirima gusa. Basi ngo afite abashitsi. Abashitsi abaribo nta abashitsi afite abaribo ntago tubazi. Araka muzehe. Oh! Ngabo. Abashaka bwa. Bija. Akabwa urakaza. Ngabo kabwana nuze. Kabwana. Na gitari. Ndabizi arega mwana w'umutwe aha hantu. Hari hatuyobeye Nka? hariya munsi y'urugo dutunguka kwa Ntuze. Dutunguka kwa Ntuze, kwa Ntuze se ni hari habayobeye. Aha no muri tuyitaga muri byogori. Nakubwiye iyi filimi uyifuje jya kuri channel YouTube yacu yiswe iki Kabwana Show TV. Kaburimbo winjaga mu mishipure kabihinguka mu bibuti buti utari wagera mu nseke ugwaga mu migano none iyo ugeze mu migwegwe burya ni nkaho ubaga Arimo arabarangira. ujya munsi Ngabo. azanuka gwa hano. Nuko Nimba ari aba bashitsi yari yiteguye nibyo nazi. Vayo hano wa muhungu. Nugwa Ngiye kwiborosa. Yagiye kwiborosa umuhungu. We ni mafresheri. Hasi. We ni mafresheri. Ese kuri kuntu uburoso bwanjye. Basi arakadora ukuntu abara amafaranga. Umva mubwire. Umva. Ngewe nywa unyukisha. Unyukisha we. Niba arababwira rwose icyo bari bubanywe cyangwa kubabaza. None se amafaranga ugiye kumutumira? Nese nyobeye ko muranywa. Ntago nyobeye ko munywa. Saragura ibyo atazi. None se iyo ari bunywe iki? Ugiye kuguramo musitike. Musitike nguki? Buretse. Buretse gato. Musitikeri Musikeri? Cyangwa musteri? Cyangwa musteri. Nuko musteri yego. Nje se ndayinywa. Ngiye se ndayinywa iriya musteri. Turimo Sasa abaje hano barashaka iminywere hakiri karebo. Saradini. Wibuke agure n'inyama. Yibuke agure n'inyama. Kabwana ni umuryi w'inyama ni umushi. Ibyahana. Muze nje nzamwa amata. Njye nzanywa amata. Ntiwanciye amafaranga. Nzamwa amata. None ntabwo ndi burye. Ntabwo ndi buryo se. Urarya mugo ndaguha. Warayambaye se? Nase ujya gutegeka, nase uje. Uje gutegeka kandi wariye se muyo naguhaye? Nta n'atanu waduhaye bana muze. Waravamo iki? Ni abahanzi be. Urwagwa na Musiteri. Ugwagwa na Musiteri. Kutavuga mama. Kutavugamo amata ariko muze amata ariko. Hano habaye ibere. Ni abagabo. Habaye ibere. Ca reka mbabwize Ubundi ukuri. ni Ngabo. kazi ntabwo ari Ubu wowe. ugu mwanya gwanyu nihamagaremo Knowless butera Nyine ngo Knowless. nkubwire. Umva. Ntiwamuze ndakwiruka rero. We ndakwirukana ni njye nakuzanye. Kubera ko Sasa buri umwe arashaka gutumiza ibyiwe. Kabwana arashaka ibyo, n'uyu arashaka ibyo. Nyine mutuma inyama. Mutuma inyama nawe urabyumva, njye ndi umushi. Ubwo aya yose igiye kuyagura inzoga. Aya yose ngiye kuyaguramo ibintu, inzoga. Inzoga bararya iki? None se inzoga bakarya iki? Saradine inyama cyangwa ni nyamara. Harya ni nyamara, yego. Muri aya yose ariko. Ibyo bintu muri aya yose. Reka nawe ugereze. Gira vona bwangu bana. Bari abantu barya bananywa. Abantu bagomba kurya bakananywa. Kandi ukamenya ngo uwo mushyitsi w'imena anywaga musiti Amusitiki. Ni bangahe? Musiti ni bangahe? Ni bangahe abashyitsi bawe? Ni bangahe abashyitsi? Turi babiri. Wegenda uzane basi. Twebwe se? Twebwe se? Ariko muze nawe rero. Ariko nyine nanatumiye. Nanatumiye ariko. Mwebwe muracuranga ibiki? Harya muracuranga ibiki? Nazi nibyo bacuranga. Tugaruka ku batoto. Turase kumerekeje nkabona umpagaritse muri izi gobyori. Uramerekeje rwose nkabona rwose umagaritse hano muri byogori. Ukagenda umukozi Cyaze be wayo. sinjya kubeshya, utuye ahantu habi. Utuye ahantu habi mu by'ukuri. Ni abatoto bishyize ku myako. Nyine nawe wamenya ubwenge, nicyo ngukundira. Ngabo. Ubundi urifata nyine ukambara high heels mu minsi y'imibyizi. Oya mbabarira do, amabuye mu muhanda ujya kwa baby wo. Mbega amabuye mu muhanda ujya kwa baby. Tubigira ibanga. Umva, bigira ibanga. Bazi ko Utazaneza abantu, utazabaneza. nwibabarire. Ni abatoto bishize ku myako. Nyine uhamye. Basi bita bashu. Mundebe. Ngabo. Biteze. Ko mbona muri hano mumeze? Ko mbona muri hano di. Reba see the outfit, hindukira. Ihindukira turebe mama, turebe kuri marishiriri ngabo. See the dash. Barebe kuri za marishiriri. Ashobora yashyizemo ikibuno muri Oya mbabarira ubwire. Icyanje we. Iki kibuno ni icyanjye mama mu mbaba. Neza baby. Mwabaye. Ugiye hehe? Vugisha ukuri kw'Imana. Umva, ahantu ngiye mpababwiye mwakumirwa. Ugiye kureba umushora. Ngiye kureba gusa umushoramari. Mari. Umushoramari. Ariko agushoramo. Ariko agushoramo. Ariko ugomba kwiyongereraho. Niyo mpamvu cyane gisigaye gisa gutya. Niyo mpamvu Byari ubona byanyobeye. izi fraîcheur zose. Niyo mpamvu rwose mureba rwose mfite fraîcheur. Uri kugura igisigo cyane gakimwereraho. Ariko twe turasebye pe. Byanyuze mbona ntazi. Ndabona nazi ibyanyu muhagaze no mu mariki. Muhagaze mu miyenzi, mugiye? Yavuye kunsura nari ariko yanserereje ngo inani mu cyaro. Nawe ukuntu umunsi unatwika. Nawe ukuntu mubuzi baby. Uzi ikigabo mfite muri iyi minsi? Muzi ikigabo mfite? Ahantu nsigaye ntuye. Muzi ahantu ntuye. Ndabona Tuzamusure mwebwe muri mwararindagiye. Tuzamusure rata muri weekend. Muzaze mbatekere. Mwe nimujya kuza muzambwira. Mwebwe nimujya kuza muzambwira iwanjye. Amafaranga ubundi. Mfite amafaranga, mfite buri kimwe cyose rega. Hey, njye nagezeyo. Ni wowe wasigaye inyuma nk'iko. Sha wasigaye inyuma nk'ikoti shabi. Nanjye wa mugani ndi. Uza ahantu mba. Uza hano mba. Mbabare. None se uyu aracyari mu biki? Mwacaci umuntu akabura muri uyu muri mwobo. mu biki? Oya mbabarira undebe. Hey. Bera. Uze kumpamagara. Nese wapashe icyo cyawe bazi twari tugisharinga. Icyanjye ntabwo cyangwa warasaze. Ngabo. Nyine tukazajya dusharinga. No. Telefone irasona. Naringize ngo ni nawe umpamagaye. Nari ngize ngo niwe umpamagaye. Reka. Reka. Uyu nawe yirirwa amamagara. Uyu nawe yirirwa amamagara, njye simushaka uyu. Ni akajama ka. Ni akajama kari aho rwose k'inkweto. Yii. Gumiwe. Yego mana yanjye, njyewe abantu barampamagara. Aka ni akajama kajya nyine. Kano kajama kanyishiraho njye singashaka. Itaba Nigire mu Ka wamwitabye. Wamwitabye. Nawe nda. Ntabwo nakwitaba. Hari igihe yatugura amabyeri ya Hari igihe atugura byeri, njye mfite n'icyaka, bifite n'icyaka. Uba wigira nk'ikigo. N'amawayini. Ubu ntiwahita unamubeshya ngo Mwakenera amabyeri se urakicuza pomade. Itaba ariko. Mwamwitabye ariko. Ubu suzi. Ngo hari umujyama. Mwitabe. Muhe nimero yanjye. Umwiruka basi, muhe nomero yanjye, mu mbaba, mbaye nomero ze, mwitabe, mwishyire muri haut-parleur. Ni abatoto. Bigenze bite? Basi bigenze bitera. Uretse turebe ko yongera akamubona. Uretse turebe nimba yongera guhamagara. Na telefone ntazitsubira. Iyi telefone, telefone se. Yongera akampamagara. Niba se ari akabwa reka nkubaze. Nyine. Ashobora kuba ari akabwa. Fata. Mbese iyo umuntu areye imbwa, reka twemere ni akabwa. Ni akabwa ba. Imbwa y'umugabo ibaho. Hari imbwa y'umugabo ibahora. Kuko kuba aguha amafaranga niyo. Apfa kuba aguha amafaranga nibwo yaba ari ingagi. Ariko ayaguhereza iyi abatoto. Witabe. Mwitaba ariko. Wishu, wishu. Shushu. Ça va? Ngabo. Meza, meze neza. Yemeze neza. Icyuki, waje mu rugo ukansura ko dufite abashyitsi? Cyuki, waje mu rugo ukansura ko dufite abashitsi di? Shu, mufite abashyitsi mu rugo? Ufite abashitsi mu rugo, shushu. Surprise ku muziki shaka. Umuziki, umuziki. Umva chéri. Wumve. Umva sha. Ugiye kumbwira ngo ndaje, ndaje. Umva shu, umva se. Umva shushu. Shu. Yewe, ndishyura akamoto. Umva. Ndishyura moto, tega moto. Ntega amatwi nyine. Banza unega amatwi ariko. Umva, mama Umva. wanjye ararwaye. Mama wanjye ararwaye. Hotari. Ari kwa muganga. Kandi nawe ngiye kumureba, ubu mpamagaye. Kandi nari ngiye kumureba, kandi umamagaye ngiye kujya kureba, aguha amafaranga dododo nuko badukura. Nyine wamfashije. Wamfashije. Ukampa amafaranga. Ukampa amafaranga. Nyine ko narindi kujya kumureba. Ko nari ndimo najya kumureba. Nkeneye amafaranga, wamfashije. Nkeneye amafaranga. Yego dizi, reka nze noneho, reka nze mube muhaye nk'icumi. Yego disi, kanze mba ngoye rwose nk'icumi byahiye mama we arwaye ihiye. Ko mama amerewe shaka. Ngo shuze kundeba mama namara gukira. Uze kundeba rwose mama namara gukira, nuko babakura. Sha, ni ukuri kandi pole. Kandi pole cyane, ukanamuherega na pole kandi na Heee. Buri gihe ngiye kuzana, reka nze umutu ndaza. Hari utuntu nari ngiye kugura kuri botike, ndahita nkohereza. Bisous, ndagukunda. Ndagukunda cyane, byahiye, mukupe, mukupe. Ariko imbwa ziragwi urangurire. Urangurira, ngiye kukwigisha ubwenge. None se njye sinjya ngo yitabe? None se singiye kumubwira rwose amwitabe? Bivuze ko yari yanze. Ko yari yabyanze, si kumwitaba. Ubu cyakunda, mufite ikihe kibazo? Mufite ikihe kibazo? Tubwire nyuma warangije. Reka njye kureba, umva se. Umva. Reka njye kureba. Tumureka agende, oya. Ngiye kureba umuntu, turasubira. Shagira zana. Oya, kanda akanyenyeri, kanda akanyenyeri. Basi. Kanda akanyenyeri, dukandira akanyenyeri. Ariko kureba uwo muntu. Icyitonderwa, uduhe ku muti. Uduhe ku muti. Turabiganira ariko. Turaza kuba twabiganiraho. Tuganiraho. Ngo abaho umuti akoresha wo gukurura abagabo. Fata. Oya, oya, ntabwo wamwohereje. Kanda akanyenyeri, kanda akanyenyeri. Contact zawe. Ngambwira nomero zawe. Mushyiremo iyaba, oya, kugira batamukata kabiri, tujyane hamwe nagushyire. Kugira ngo batamukata kabiri, ayohereze ku yawe. Gahunda nayo mfite yo gusubira mu rugo, wapi tujye tukareba. Ngabo. Umva chéri. Uraduhanga. Nabikoze, nabikoze. Uraduhangana. Reba. Katurebe. Murebe. Sha bebe, ntuturye. Nabahaye Amaye 10 idasaye. Nabaye 10. Ntayo dukoreye. Ngabo ngabo ngabo. Iyi filime urayisanga kuri channel YouTube yacu ya YouTube yiswe iki? Kabwana Show TV. Reba. Gusa ariko Yewe. natwishimiye. Ureka, ari kumva yuko ibyo bintu bitunejeje. Kiriya. Ariko si uriya bamukundira iki? Batangiye kumuvuga. Shinga. Oya, ni mwiza nawe wikabye. Ni mwiza wikabya arakamama. Bagiye kunywa byeri, bagiye kuzinywa basi. Dore rero umushyitsi ugiye kuza, umenye indirimbo uramaze utaza kumva. Umva rero, umushitsi ugiye kuza, uze kumenya rwose indirimbo uri bumushiriremo. Jewe. Jewe. Yacuranze. Ngiye naracuranze mimi kabwana, ndarenze. Fanderoza. Umva indirimbo zamuze yashaka, umva indirimbo ashaka. Ntayo nzi. Ntabwo- Reka, reka, iyo ndirimbo Iri mu yihe ntayo. nota se? Wowe uyirimbye urumva iri mu yihe? Nzi iby'amanota, nzi indirimbo. Njye ntabwo nzi iby'amanota, njye nzi indirimbo. Turabizeye. Aba bantu urabizeye? Utakuze niba atakwizeye. Wamva atatwizeye mu biki? Y'avait pas dimanche. Umva indirimbo ashaka. Pas de coup. Ngabo muzehe. Y'avait pas de sou. Muzehe afite umushitsi w'imena, umushitsi w'imena ntabwo tumuzi, ngabo. Avatwa. Muzamura. Igira gira ncuranga avatwa. Iyo ndirimbo tuyicurangira? Oya, oya, oya. Kamberekere ngabo. Reka mbere. Mutahe. Mutahe, nabishe yanjye rero. Ishwa uracuranze. None se twaza ngo Muratwisha, ndabishe se mwacuranga? La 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 la. Arakamuzehe. Nyashakira. Bikomeje kugora. Ndabona bigoranye. Ngaje ntabwo ukizi. Izi ndirimbo ntiwamenya ngo ni slow. Izi ndirimbo muzehe ntabwo wamenye nimba we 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 tuba tubabarire, muzehe niwe waduhaye akazi. Ahubwo niba Basi. Afazari. Ngajya kumbe. Gakoni k'abakobwa araka. Ntacyo nawe ngo mupfa gufatira. Mama. Mufata muzehe ndani yinjiwe. N'abataku Ngabo. kukure. Yes, yes. Ntabwo ikomeye. Iyo ntabwo ikaze. Ibyo by'ibizungu tujyanamo, twagombye kurimba ibintu byacu. Ibyo by'ibizungu tujyana, wumve kabwana, kandi uwamutumye hano rwose nizo ashaka muririmbire rwose. Kabwana sasa arashaka indirimbo ziwe, uzo muntu kumutumira rwose agashaka rwose kuririmbirize. Bidatinze hari umutoto wahagiraga. Ah, muraho wa mutoto ari kumwe n'ababandi batoto bandi. Wibuke ngo aje kureba umuntu w'umushoramari. Filimi ngiyi. Cyotambukuze neza n'abatakuze Ngabo kukure araka. Yo nkumbuye irya nseko wowe nkundiye Muzehe yavayo kureba umuntu ye baba we obobobo waje obobobo uretse gato mugire araka muzehe araka ndaje ndani muzehe nimba ari uyu mushitsi we nibyo tutazi. Filime itangiye ikomeza basi. Dore imibyinire mu miryango, dore imibyinire ku muryango araka ururabyo mama. Oya umukobwa aradwanze yapfukamye. Vuga yego, vuga yego, vuga yego. Oya mbaba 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 reka nawe mbaba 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 oya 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 muceceke namwe. Uradwanze koko? Ndadwanze kubera iki? Ibi ni ibiki? Sasa umuhungu wa muzehe yaraje. Yego rata say yes. Say yes. Vuga yego. Fatwa. Fatwa se. Mwese uri kurwanga biragenda gute? Uri kugwanga biragenda gute? Mwese ntabwo ndagukundaga. Ndagukunda. Mbaba. Yurayikireze. Niragusoma. Ayiwe never forget you. Baretse gato muzehe. Nawe mbaba mbaba. Banze mubaze. Muko. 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 Mwese ntiwambwiraga ngo urankundaga igihe ndi wawe ndi kuguha amafaranga. Ngo ndi pucuri ngo ndi mo baby. Umbwira ngo ndi pucuri ndi mo bebe. Ntago Bira ntago byari birimo. Oya, yego. Ngabo. Nicyo twapfanaga nta kindi girayo. Muzehe baramwigarutse. Uretse gato. Muko. Muko. Mubaza iki wowe? Uhora mubaza iki? Uyu ni nyoko wambwiraga uri mu bitaro. Uyu ni mama wawe wambwira rwose uri mu bitaro. Ngwinde. Ntabwo wambwiye ko ugiye kureba nyoko urembye uri mu bitaro. Ntabwo wambwiye ko ugiye kureba mama wawe uri mu bitaro uri nyoko. Wambwiye ko njye wonyine mu buzima bwawe. Warambwiye ngo ni njye njyenyine mu buzima bwawe. Sasa muzehe n'umwana we bahuriye ku mukobwa umwe. Muzehe n'umwana. Basi. Muzehe twishyura yacu. Nyina rufate ntabwo nshaka pfukama. Vuga yego, vuga yego. Vuga umukobwa yadwanze. Wabona nkujigenyuye. Nanaguhambora. Naguhambora njyewe. Wambwiraga ngo iki? Wambwiraga ngo iki? Ntabwo byari. Wambwira bya pucuri ibyo ntabwo byari birimo mbaba. Iki? Oya. Ibyo byinyo nabirandura. Ngabo. Muzehe baramukuye n'umwana we baramukuraga bahuriye ku mukobwa umwe. Muzehe n'umwana we baterese hamwe. Kabwana arimo arishyuza ye. Yaririmbye iki Kabwana? None ngaho bishure. Ngabishure bano bantu. Ubundi se ubukira cyahagaze gikora iki? Sha. Araguhombeje rato. Ndaya mufite ubwenge. Ndaya mufite ubwenge koko. Wowe urajya duha yacu. Kutatwishyura. Kutatwishyura. Amafaranga yacu. Kabwana arashaka ye. Jese ndi sheri wawe muri. Nge ntago ndi sheri wawe mbabarira wa mukobwa toka. Naho byishe. So byishe twishyure wowe. Sasa Kabwana yataka muze umwana muze. Uratwishyura. Iyi filimi nakubwiye rwose urayisanga kuri channel YouTube yacu yiswe iki? Kabwana Show TV. Nubundi rangiza akazi kawe curanga. Hagarara. Dusezere se. Ariko se vie ziranya mazari. Ziranya nyama sasu yundi we arishyuza inyama. Ibindi biraza mutwishyure. So byishe. So byishe. Twishyura amafaranga yacu. Shangura twigende. Ngwino twigende. Twishyura amafaranga yacu. Twishyura amafaranga yacu. Usibye ubugoryi cyangwa se ibiyobyabwenge munywa. Nge nagutumira. Nge nigeze ngutumira hano. Ntimuzongeye kudukinisha. Nundi nundi munsi. Sasa Kabwana uyu mwana si wamutumiye. Atanyibwira zirimo amagi. Nyibwa za nyama zirimo amagi. Uri arashaka imifenke nyiri. Ikimubunza uyu ninda. Agafiriti karimo se. Kagafiriti se naga uyicyambuzaga nukurya. Ese Mara uracyakora icyanga? Mara uracyakora icyanga? Mbabarira ariko nawe. Cheta cheta cheta. Ariko gusaba imbabazi mu biki? Arimo aragusaba imbabazi sizi. Muvuganaga iki mupana? Mwavuganaga iki? Harya ubwo wari mu biki? Harya wari mu biki? Nyine yari Oya buretse gato. Ufite imyaka Ufite imyaka ingahe? 85. 85. Akantu k'imyaka 22 ubyaye no akantu k'imyaka 22 ubyaye. Nkandagira. Winkandagira. Karuta nyoko. Nago karuta mama wawe se? Mu myaka. Mu myaka se? Mu myaka. Mu myaka. Ariko icyo mpaka na nyoko nagahuyu. Mama wawe rwose nagahuyu. Uyu nguyu utereye ivi nagake. None se uyu utaragahuyu nagake. Acira hasi. Basi. Bwani sindi imbwara. Uze sindi imbwara? Muzehe. Umusaza urasa umwuzukuru wawe. Umuntu w'umusaza urasa umwuzukuru. Nibandi data. Ariko nibandi beba we. Iho pucu. Cyane cyane, reka nawe uyu mwana ra. Navuga ko uhebye. Nawe urahebye. Yakubeshe ngo agiye kureba nyina. Si yakubeshe se ko agiye kureba nyina? Kandi Aha muzehe. Mama.